cyane cyane bigenda bikora bituma aho tuzi n'abanyarwanda bagakorera hamwe mu bikorwa bitandukanye. Dufitemo ibikorwa by'ikoranabuhanga aho impunzi z'abanyarwanda biga gukoresha mudasobwa mu buryo bwihuse, ariko noneho bamaze kumenya uburyo bwihuse bagahabwa amahugurwa y'amezi 8 mu gukora mudasobwa ya development. Hari umushinga utera inkunga na World Vision wo guteza imbere ubworozi bw'ingurube, hari n'umushinga utera inkunga na HCR wo gufasha impunzi ariko dufatanyije n'abaturage bo muri community. Nkuko mubibona rero ubu ngubu dufite ubuhinzi bwa soya, bahinga soya n'ibishyimbo mu gishanga cya Nyabicwamba. Dufite n'ibikorwa byinshi bitandukanye bakorewe, hari bijyanye no kubakirwa ubwanikiro, gahunda yo kuvomerera imyaka ndetse no kubakirwa uruganda ruzafasha mu gukora ifu y'ibigori. Ibikorwa byinshi aho umuturage bari mu rugo akabasha kubona amahugurwa yifashishije ya Pareil, aho tuyibambika buri wese agahitamo ubwoko ashobora gukoresha bw'amahugurwa. Aborozi kubona ibyo kurya bifashishije ibyo biboneka hafi. Hano hari ubwatsi bw'amatungo ushobora guhinga ukoresheje amazi yonyine. Ushobora guhinga ingano cyangwa ugahingaho ibigori. Amahanga dukorera mu nkambi z'impunzi ku bufatanye na Minisiteri ishinzwe kurwanya ibiza. Hanyuma kandi ibyo dukora mu nkambi ndetse no mu karere bishingiye ku ngufu zisubira, aho hamaze igihe mu nkambi 250 itari ifite access ku energy ya bicanwa, yaba muri bwo kubonesha ndetse ugasanga bitera umutekano muke aho batuye n'imibereho myiza n'ingendo neza. Rero aho tuhagereye kugeza uyu munsi tumaze kugera ku ngo zigeze ku 1560 zifite amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba. Kandi ntabwo ari ibyo ngibyo gusa, muri izo ngufu zisubira ibikoresho aho biguye hehe ni mucyuwa cyangwa n'isi bikwiye. Ubwo muri rusange abantu baze kuza bagusure ubafashe dukoresha inkwi, aho turi gushaka no kugira ngo tugabanye ubuhumekere ndetse n'ibyangiza ibidukikije. Dukora muvero dukoresha gaze guhera nibura kuri litiro 50 kugera kuri 500 twayikora. Iyi ifite 230. Ukuvuga ngo yuko igiciro kiba ku negosiya ukamara icyo ushaka ku cyicaro mukavugana n'ibyo. Dukoresha modo y'amasenyerwa hafi n'abamasenyerwa duhabwa n'ubuyobozi bwite ubuvugizi mu miryango yabo. Abatarabasha kwandikisha abana bakabandikisha, abatarabasha kuba imiryango yabo yabakira kubera ibibazo banyuzemo, imiryango yabo ikabakira ndetse bakabigisha no kwiteza imbere. Kwiteza imbere niho bakora ibintu byose, bagakora udutete bahahiramo, uduseke babicishije mu matsinda baba barakoze mu kwiteza imbere. Uruganda rwitwa Agroconsome rw'amazi y'ibigori, dukora agahunga gafite ibigori, agahunga kitwa kabeho, dukora umuryango ukorana n'akarere, umufatanyabikorwa w'akarere, dukora ibikorwa byose kugira ngo ubugenerwabikorwa kazi umufatanyabikorwa w'abakozi kadangi agire resources and agency necessary to build resilience and cohesion. Tubikora gute rero? Tuzamuze eshatu, harimo physical and mental health. Kuko ntabwo wategeye ufite ibibazo by'umubiri ndetse no mu mutwe. Aho ngaho tureba abantu bafite amativi cyangwa se esanse kugira ngo ibidukikije bibungabunga. Ukora iki? Iyo mashini ikora gute ko niyo bari gafite? Iyi mashini nyuma yo amazi akaba n'uri
n'undi nawo uzana amazi kugira ngo umuturage avomere ya myaka. Urabona ko bishoboka ko urugo ushobora guhinga uruboga rumwe ukagaburira umuryango umwaka wose. zitandukanye aho dukora by'umwihariko twongera agaciro icyaza kireba hano n'ibihaza bihingwa iwacu hano muri Gatsibo no muri Nyagatare, aho dukoramo igikoma mu nzuzi bagiye mu gihaza, dufite igikoma cyiza cyane ku bana n'intungamubiri zitandukanye. Tukaba dufite hano telefone z'ifarini bongeramo igihaza, umutsima w'igihaza dufungura dukoresha umutsima kugira ngo twongere intungamubiri muri product zacu. Akenshi product zacu maze gusanga umwihariko ari umuhondo, uriya muhondo ni bita karotene isosi zitandukanye. Ni ukuvuga urebye hano hari ibintu byinshi bitandukanye, dufite imigati, amandazi, dufite biswi, dufite amasukiro, dufite amapepanse zose zimwe bihaza, ariko ni nziza cyane bikariho ku bantu bose bifuza igihaza mu mandazi no mu mugati, ariko bikoresheje neza utanga umusaruro Ripple effect na DSM badufasha basobanurira ukuntu wongera umukamo. Tubahaye ikaze kuri stand yo kuzamuka. Tubivunaguriye rero mu ruhago ibikorwa dukora nuko tubijyana muri izo nkingi enye kugira ngo ibi n'ibikoresho tugenda twiza neza kuri stand ya Caritas Byumba. Umushinga dukora tuwuterwamo inkunga na World Vision Rwanda wo kurwanya imirire mibi. Kurwanya kubona umusaruro, isoko ry'umusaruro. Nyuma y'ibyo kandi dukora n'abahinzi gahunda yo kubungabunga ibidukikije, isoko twafasha kugira ngo n'ubundi busanzwe bwabo. dukora kunganira gahunda ya Girinka mu karere ka Gatsibo, aho dutanga ikibazo. Dufite product ikozwe muri soya, nyakubahwa visi meya, ayo ni amata ya soya meza cyane yujuje ubuziranenge kandi afite ubushobozi bwo gutanga intungamubiri umubyeyi cyangwa se undi muntu wese akeneye. Soya ikiza cyane ku maproteine, ikiza ku myunyu ndetse ikiza no ku mavitamine. Umwihariko wayo yujuje ibyitwa zisigamye umuntu w'umuntu ukeneye gukoresha buri munsi. Ababyeyi bafite ikibazo rero bamaze gucuka, bamaze rwose kugaraduwetinga partnership, twebwe icyo dukora ni uko ubushakashatsi bwacu bushingira ku zo bafite turi gugaruza bw'imyororokere bigakemura ikibazo cy'abanyarwanda muri rusange. Rero dufite partnership n'ibigo bakaza neza kuri ayine Rwanda, imishinga itandukanye, umushinga uteza imbere bakenera akazi, imishinga y'urusenda y'urubyiruko usenda rwoherezwa mu mahanga, bakaba bivuye mu makoperative 8 ku buryo umusaruro wabo wambuka imipaka y'igihugu cyacu. Tukagira undi mushinga wita ku babyeyi witwa Body by Women, bawumvira mu matsinda yo yego murakoze cyane. Barakaza neza abayobozi kuri stand y'ishyaka. Amazina yanjye yitwa Uwiringiyimana Santo, ni umukozi w'ishyaka. Rero ishyaka dufite umushinga bita JIA ushinzwe itandukanye mu karere ka Gatsibo harimo iterambere nyine n'amata y'ubundi ifatanya bo SFP Rwanda nabo bavugiye mu magambo make bibanda ku buzima. SFP Rwanda ni umuryango nyarwanda ushinzwe n'ubukeneye ubuzima bwo mu bigo nderabuzima, aho tugiye kugera twubaka izo poste de sante dukoresheje ibi bikoresho iyo bamaze kubirangura turabibazanira, tukabaha bakabicuruza, inyungu y'umurimo ikajyaho. Byajyanwa ku isoko kugira ngo bibe byakoreshwa icyo bigomba gukoreshwa. Aka ni akamashini gakora watubwije n'imigenzi mu karere tukoramo. Ni ihuriro rya NGOs mu Rwanda, gusa nuko ryaba ryatuzaniye ibintu bike kandi twe NGOs mu Rwanda ari turabifite bihagije. Turashishikariza urubyiruko ko tuza kuza tukabaha ibikoresho dufite hano. So murakoze kuri stand yacu ya Rwanda NGOs Forum. Amazina yanjye yitwa Pierre Midday. Nkuko
bari hano muri expo bakaba batari bazi ko hari ihuriro ku rwego rw'akarere no ku rwego rw'igihugu, babimenye ko ubu hari komite yatowe igiye kujya ihuza Rwanda Art Council, abo bakora inkweto, abadoda n'abandi batandukanye. Cya mbere ni amahugurwa, byose ni imyumvire. Nk'uko tubizi ni ijambo ry'Igiswahili ry'ibura ry'amazi, cyane cyane amazi meza yo kunywa. Bitekereza kuzana uruganda rutunganya amazi meza yo kunywa kubw'umwihariko mu karere ka Gatsibo, ishami rya Kabaye. Murakoze cyane. Ikaze hano kuri stand ya Plan International. Yewe tuvuga ni Kamezi na Jean Bernard. Plan International rero dufite ibikorwa byinshi muri aka karere, ariko tubifatanya n'imiryango nyarwanda kuko nk'umuryango mpuzamahanga ntabwo dukora ibikorwa aka kanya mu karere, ahubwo dukoresha imiryango nyarwanda kugira ngo dufashe kubishyira mu bikorwa. Ibivugira ibyo dukorana isegonda imbaraga. Tukaba dufite umushinga wa Thrive dushyira mu bikorwa hano mu karere ka Gatsibo mu mirenge ya Rwimbogo, Kiziguro ndetse na Murambi. Tukaba dukora ku buhinzi bugamije guteza imbere imiryango dukorana nayo ndetse no kurwanya imbere. Dukorera mu bigo by'amashuri ndetse na communauté. Si byo gusa, ntago tubigisha, hari curriculum ya kurusobanutse y'amasomo bafata. Nanone kandi tubigisha kuri family planning kuko dukora na communauté, tubigisha uburyo rusange kambere bakoresha birinda gutwara ababyeyi, ariko binyuze muri ibi. Hanyuma tugiramo n'amatsinda 59 nk'uko dufite muri 50 na komite z'amavomo, bamwe tunarikwa na WhatsApp. Ubu rero turimo kubaka ubwiherero mu masoko rusange. Hari isoko rya Kabarore, ahangaha turi, isoko rya Rwagitima, isoko rya Mugera, akishakira iburaho kugira ngo abashe kubona inguzanyo. Dufite kandi inguzanyo ya SIDAT cyangwa umworozi, inguzanyo igera kuri $250,000 ku nyungu ya 0.7%. Urumva ko ari nk'ubuntu. Abanyarwanda muri hano Gatsibo twigisha urubyiruko imyuga itandukanye irimo ubudozi, gusudira, gutunganya ubwiza, imisatsi, inzara n'ibindi bijyanye n'ubwiza.